Inama nkuru. Nimba uri mu rukundo cyangwa se uteganya kujya mu rukundo, nimba warashatse cyangwa uteganya gushaka, ugomba kumenya zino mifu zikunda kubuza abantu ibyishimo mu rukundo rwabo, hato zitazakubera imbogamizi uzira kuba utarabimenye. Iyo uretse kwizera za mifu n'ibitekerezo bipfuye ari byo bituma ugira ubuzima bubi, bituma ubuzima bwawe buhinduka. Tubaho nk'uko dutekereza, ubuzima bwacu ni product y'ibitekerezo byacu. Iyo wizera ko udashobora kwishima mu rukundo, ntabwo koko ushobora kwishima. Kabone n'ubwo waba ufite ibishoboka byose ngo wishime, wowe uzakora ibyo ushoboye byose kugira ngo ube poze yabyo, kugira ngo koko utishime. Ubwo nibwo bubasha bwa mifu. Mifu ni ikintu kitabaho, ariko kikaba gifatwa nk'aho ari ukuri kuri bamwe na bamwe. Urugero, hari mifu ivuga ngo umuntu yaraye mu isekuru ahinduka igitsina. Gusa turabizi neza ko ari ibinyoma, ariko nubwo tubizi ntibikura ko hari bamwe na bamwe bakizera koko ko ibyo ngibyo ari ukuri. Hari mifu nyinshi zizerwa n'abantu benshi mu buzima bw'urukundo, gusa hano ngiye kubabwira zimwe na zimwe muri zo. Iya mbere, abagabo bose ni kimwe cyangwa se abagore bose ni kimwe. Iyi ikunda gukoreshwa cyane n'abantu bahemukiwe cyane n'abo badahuje ibitsina, bigatuma abantu bose bashyira mu gatebo kamwe, kimwe bavuga ngo abumwe agatukisha bose. Gusa ugomba kwitonda, kuko ukuri ni uko nta muntu n'umwe ungana n'undi. Iyo umugore atekereza ko abagabo bose ari kimwe, atangira kubafata kimwe ntabizere. Ugomba gufata buri muntu uko ari kandi akwiriye. Yego, habaho abantu babi, gusa habaho n'abantu beza. Icyo ugomba gukora ni ukumenya kubatandukanya. Kabiri, Imana izanyoherereza umuntu wa nyawe mu gihe nyacyo. Ku nshuro ya mbere kandi ya nyuma, Imana yazaniye umuntu umugore ni mu ngobyi ya Edeni. Kandi nabwo nta wundi muntu wari uhari kugira ngo Adamu abe yashakamo. Igitekerezo cy'uko buri muntu afite uwe Imana yamugeneye ntago ari cyo, kandi nta naho muri Bibiliya byanditse. Imana ntiyigeze ibisezeranya, ahubwo yatwigishije gushaka abadukwiriye. Mu Migani ibice 18 umurongo wa 22 haravuga ngo, ubonye umugore mwiza aba abonye ikintu cyiza, akaba agize umugisha ahawe n'Uwiteka. Haravuga ngo ubona, bishatse kuvuga ko Imana itakuzanira, ahubwo wowe uba ugomba gushaka. Abakobwa benshi b'abarokore bizera cyane iyi mifu, bigatuma barangira bagumiwe. Icyo wamenya ni uko abantu bizera iyi mifu ntabwo baba bashaka akazi ko kujya gushaka umuntu, bigatuma bakunja amaboko, bakizera muri iyi myumvire, ubundi bagategereza ibitangaza. Gatatu, icy'ingenzi ni ukwishima. Ibi bivugwa n'abantu batazi ibyishimo icyo ari cyo, cyangwa se badashaka ibyishimo birambye. Bamwe babwira uti iby'abandi n'ahazaza simbyitayeho, icy'ingenzi ni uko uyu munsi nishimye, kabone n'ubwo ejo yazabyicuza. Ino ni mifu yogejwe cyane n'ibyamamare, bayikoresha bashaka kugira ngo bahishire imico yabo idahwitse. Ni mifu kubera ko hari ibindi bintu byinshi by'ingenzi mu buzima bitari ibyishimo cyangwa se kwishimisha. Ese nimba icy'ingenzi ari ukwishima, ni ukubera iki tujya ku kazi? Ni ukubera iki se tujya kwiga aho kugira ngo twigire mu butembere tujye kwinezeza? Kubera iki se iyo umuntu akugiriye nabi udahita umwishyura? Kubera iki se tudahora turya amashokora, tugahora twihira za kato ziryohereye mu gitondo saa sita na nijoro? Turamutse dukora ibintu bidushimisha gusa, ingaruka zabyo zaba mbi kuruta ibyo byishimo, cyane cyane mu rukundo. Abantu benshi baca inyuma abakunzi babo, bagata abana babo, bagasenya imiryango yabo bashaka ibyishimo, nk'aho ibyishimo byabo bibaha uburenganzira bwo kwangiza ibyishimo by'abandi. Nta muntu ushobora kwishima ababaza abandi.
Ubundi kugira ngo wishime ntabwo ugomba gukora ibyo wiyumvira cyangwa se ibyo wiyumvamo, ahubwo ni ugukora ibintu bikwiriye mu gihe nyacyo. Iya kane, dukeneye test drive. Ni gute tuzamenya ko dushobora guhazanya mu buriri? Ina ni justification y'umuhungu kugira ngo asabe test drive umukunzi we. Byonyine kuba yakubwira ko nimudakora sex mudakomezanya ni icyerekana ko nta rukundo rwa nyarwo agufitiye. Umukobwa yiha agaciro aba agomba no kwigirira icyizere no mu buriri, akamenya ko nawe ugomba kumukoreraho test drive. Gatanu, utegeka mu rugo ni umugabo. Sinshatse gukuraho ububasha bw'abagabo mu rugo kuko ni nabo batware b'urugo. Gusa kino gitekerezo gituma abagabo benshi basuzugura yemwe bakanafata nabi abagore babo kubera ko baba bafite ubwoba bwo kuba bayoborwa nabo. Ibyo bituma abagore benshi bakora cyane ngo batazabaho batunzwe n'abagabo babo. Ubundi mu rugo nta muntu uba ugomba gutegeka undi, ahubwo haba hagomba kubaho ubufatanye n'ubwumvikane. Niba umwe ashoboye ikintu kurusha undi, akaba ari we ukiyobora undi akamwunganira. Gatandatu, ubukwe ni agace k'agapapuro. Ese nimba ari agace k'agapapuro, ni ukubera iki utagasinya? Kubera iki se utashaka kugatunga? Ukuri ni uko ubizi neza ko ubukwe ari ikirenze urupapuro. Ni igikorwa gikorwa n'umuntu udafite ubwoba bwo kugirana isezerano n'undi nta bwoba, kubera ko azi neza ko azasohoza amasezerano ye. Nimba wumva utiteguye kugirana isezerano n'umuntu ukunda imbere ye, imbere y'ababyeyi be ndetse n'inshuti ze n'imbere y'amategeko, ni gute wazitegura guca mu bikomeye abakundana bacamo kandi mugakomezanya? Igisekeje ni uko nta muntu ujya wanga gusinya kontra y'akazi runaka, gusinyanya n'umubosi runaka, na kampani z'ubwishingizi cyangwa se n'ahandi. Nibyo koko seritifika y'ubukwe ntabwo ari ituma murambana, gusa nanone n'ikigabanya urukundo rwanyu, ahubwo irarwongera. Karindwi, umwana niwe uzatuma tubana iteka ryose. Abakobwa benshi bemera gutwita batarashaka nyuma y'uko babwiye ko nibamara kubyara abakunzi babo bazabona kubana nabo cyangwa se bazashakana nabo. Iyaba ino mifu yari ukuri, ntabwo hakabaye habaho abafiyemeli, ndavuga aba bakobwa babyarira iwabo. Umunani, aramutse ahindutse ibibazo byacu byakemuka. Nawe ugomba guhinduka. Iyo witaye gusa ku makosa y'abandi bituma utabona yawe, ukaguma utekereza ko uburyo bwo kugira ngo umubano wanyu ugende neza ari uko mwese mwahinduka kandi ku gihe kimwe. Mu by'ukuri kugira ngo umubano wanyu uhinduke ni uko wowe ubabajwe na situasiyo uba uwa mbere mu guhinduka, ubundi bigatera mugenzi wawe guhinduka. Urugero, nimba mwajyaga mutongana buri gihe, ukamenya ko ururimi rwoshywa n'urundi, ukaba ari wowe uwa mbere mu gutanga ituze. Mifuzo ni nyinshi namwe muzi, ntabwo nazivuga zose ngo nzirangize. Gusa icyo nakubwira ni uko ugomba kuzitondera, kuko akenshi na kenshi birangira bishyize ubuzima bwawe mu kaga ndetse n'urukundo rwanyu. Nitwa Ikirezi Mubyeyi Grace. Ndashimira mwebwe mukomeje gukurikirana ibikorwa byanjye hirya no hino ku isi. Ndashimira namwe mufata umwanya wanyu mukabisangiza abandi. Imana ibamere umugisha. Mukomeze mubishyigikire bigere kure. Mukore subscribe kuri channel yanjye Ikirezi Umu Grace. Mukomeze gukurikirana ibindi biganiro by'intama nkuru. Murakoze cyane. Imana ibamere umugisha.